será no hoja ni mesa ya tu nyeha na charungana imana ifite inzira nyinshi cyane zo kugusubiza wizere izasohoza ibyiza yasezeranye tukasangira bimwe bita kabisi n'agahiye hari abantu burya bavuga batazi ibyo ari byo ariko twe twarakabonye bukene inzara ibibazo tubazo ndetse n'imibereho myiza nayo tuyitambukanamo n'uyu munsi wa none tukaba tucyumva urukundo rw'Imana ariko rusabye imitima yacu haleluya ubwo rero nicyo cyatumye mwigeze mwumva nkoresha kare akajambo ngo sheri abakire batwarije ababatumva wa musaza umva wa mukecuru ariko mu byukuri ni jambo nyine kwamwe turirimba mu mateka yacu kandi ntiricuya mu maso yacu kuko niwe sheri wanjye nanjye nkabuwe kugeza uyu munsi wa none rero turacyashima Imana nuko kurerwa rero ni Imana kwabo bana Imana ibarera Satani we ntiyicaye kuko Satani araduhiga impande zose ariko kubera ko dufite Imana ishobora byose niyigenda idufasha ikatugirira neza igakoza Satani soni n'abadayimoni ubwo muri ubu bubabare bwanjye bwo kubyara abo bana gutyo mu gihe cy'ubukene n'ubuzengere Satani nawe ntiyicaye yakoresheje abantu b'abakonikoni baranduga bamaze kundoga rero ndwara indwara ikomeye cyane nabanjije kurwara indwara nkajya ngenda nkamba kambisha amaboko yanjye hasi ibyo nabimaranye amezi abiri igihe bigire rero ngo bikire fatwa n'ibindi burwayi noneho ndahinamirana ubwo amaboko n'amaguru amaboko sinyarambure amaguru sinyarambure igihe rero kiza kugera rimwe nza kubyara umwana ndi mukabyeyi byeyi nza rero mukabyeyi byeyi za kunyica nza kuryama hanze mu gasusuruko k'akazuba nza riranyica icyo yakirantutumuka ariko marayika Imana yacu yohereza umuntu w'umubyeyi burya ababyeyi bagira impano cyane yo batari kwijijisha ari gi Imana ari umubyeyi mutwirira urutoki akamenya ikibazo ahantu kiri cyane kurusha abandi reka dutangire tubasuhuza tubahereze ikaze kuyoboka Mana TV hamwe na Kwizera Yesu TV anishene zivuga butumwa nyine zibagezaho amakuru ya Gikristo atandukanye ndetse n'ibiganiro bya Gikristo mu buryo butandukanye ni kwa kundirira umutumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye by'umwihariko tugiye kubaganiriza ni ku munsi mwiza cyane ni umunsi witwa ngo w'abakundanye kuri Saint Valentin bifite icyo bivuze turaza kumenya uyu munsi niki warukwiye gusiga mu mitima y'abakristo ni umunsi mwiza cyane rero ntangira mwifuriza abantu bose bakurikira Iyobokamana TV bafite abakunzi babo bubatse ingo mwese nimukomere cyane reka rero twakire bano bakozi b'Imana abo tugiye kubana muri iki kiganiro mbere ngo yo kugira ikindi cyose turibuze kuvugana yaba ari ukubibwira n'ibindi ngo barashaka kubanza kuturirimbira indirimbo bateguye ubundi tuze tugaruka dutaramana tuganira Imana ibaho umugisha kandi munyurwe n'iki kigano tujye kugirana n'iyi couple y'abakozi b'Imana Imana tia gushobora narime uwarondora ubushake bw'Imana tia gushobora narime Imana ifite inzira nyinshi bo zo kugusubiza wizere Itasoza ibyiza yasezeranye Imana ifite inzira nyinshi cyane zo kugusubiza Wizere itasoza ibyiza yasezeranye
imana ntabwo ari umuntu ngwibeshye kandi si umuntu ngo yicuze imana ntabwo ari umuntu ngwibeshye oya kandi si umuntu ngo yicuze imana ifite inzira nyinshi ngo zo kugusubiza wizere izasoza ikiza uwo yasezeranye imana ifite inzira nyinshi cyane zo kugusubiza wizere izasoza ikiza uwo yasezeranye ibyavuye mu kanwa k'imana no kubikoriza bikora ibyavuye mu kanwa k'imana no kubikoriza bikora imana ifite inzira nyinshi cyane zo kugusubiza wizere izasohoza ibyiza uwo yasezeranye yego imana ifite inzira nyinshi uwo zo kugusubiza wizere izasohoza ibyiza uwo yasezeranye amasezerano burya ni meza yatumye hanabyara umwana amasezerano burya ni meza yatumye hanabyara umwana imana ifite inzira nyinshi cyane zo kugusubiza wizere izasohoza ibyiza uwo yasezeranye imana ifite inzira nyinshi cyane zo kugusubiza nawe wizere izasohoza ibyiza byose yagusezeranyije nimucyo twitegure Yesu kuko yavuze ko azagaruka nimucyo twitegure Yesu yavuze yuko azagaruka imana ifite inzira nyinshi uwo zo kugusubiza wizere izasohoza ibyiza uwo yasezeranye imana imana ifite inzira nyinshi cyane zo kugusubiza wizere izasohoza ibyiza uwo yasezeranye imana ifite inzira nyinshi uwo zo kugusubiza wizere izasohoza ibyiza uwo yasezeranye bakunzi b'iyobokamana TV ati imana ifite inzira nyinshi zo kugusubiza ati wowe icyo usabwa gusa ni ukuyizera byanze bikunze izasohoza ibyo yasezeranije kubera yuko ngo ari imana idashobora kubeshya reka rero tuze tuganira n'aba bakozi b'imana turatagira nyine tubahereza ikaze kuyobokamana TV kugira ngo abantu bamenye ko tugiye kuganira n'abande baratangira batwibwira ubundi twinjire mu kiganiro Amen. Amen. Turashima Imana kuko tubonye uyu mwanya wo kongera kwibwira abakunzi bacu abo dusangiye ibiganiro bitandukanye by'ijambo ry'Imana ndetse no gutanga inama zitari zimwe. Njye rero muramenyereye cyane
ndi pasoro nzabo n'impaka n'izi yose inshuti yanyu kuyoboka Mana TV kandi uwo mwanya nkaba n'inshuti yabakunda gutega amatwi bakira ibi biganiro wenda uwo mutari mumenyereye cyane uyu musheri wanjye turi kumwe dusazanye kandi dukundana ndagira ngo rero nawe yibwire abakunzi biyoboka Mana kugira ngo bamumenye yego Imana ishimwe Amen kuko Imana yaturenze kabitugejeje kuri uyu munsi tukaba tunejejwe no gukora ikiganiro nk'iki ngiki twibuka aho Imana yadukuye n'ibyo yadukoreye yego ngewe rero nitwa Stefania Mukabyina Imana yangiriye neza nabonye Yesu mu buryo bwinshi yantabaye urugamba rwari rukomeye ntari kwikura ariko Imana yacu kuko itagibeshya ibyo byose iri kugenda ibisohoza kandi yarabidusohoreje mu byo tutakekaga Imana arabidukoreye Imana ishimwe haleluya Imana ihabwe icyubahiro cyane rero abakunzi bacu umuntu yatangira avuga ngo abaza ngo amumaranye imyaka ingahe mufite imbyaro zingahe reka buri cyo kibazo wenda duheraho ye twatangiye kubana duhuriye mu itorero ry'Imana ADPR mu cyamagana 973 yego twari abana batoya mu myaka 16 we kuri 15 ubwo rero duhuriye mu nzu y'Imana duhurira no mu murimo w'Imana muri korali navuga rero ngo imibanire yacu yabanje yo kubana mu buryo bw'uko turi abakirisitu tuza no gukundana rero byo kuzubakana urugo dushingirwa mu cyamagana 978 ku itariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu saa 5 za mu gitondo n'umupasoro yari maturambika ibiganza murano muri buka nisa eh nisa kwashingirwa cyoshe turayizi cyane okay ubwo no kuvuga kuva mu gihumbi 1978 kugera mu 2001 no kuba ko mumaranye imyaka ubwo ni reka turebe 78 kugenda 33 nibyo wenda ishobora kubirenga nuko tutahera kutushyira kuri mashini ako kanya cyangwa mu mutwe ariko urumva kuva 78 kugeza 2021 33 harimo imyaka itari mikeya rwose tumaranye okay aha umuntu mufitanye abana bangahe dufitanye abana 10 mufitanye abana 10 yego bari ho rwose ndetse hari nabandi batashye nabo bari mwijuru ariko abari ho dufite ni 10 ni 10 aha rukuntu mubiterane byivuga butumwa mujya mugira ariko ntumo njya muvuga amazina y'abana ndetse abantu bakumva aratangaje cyangwa afite ukuntu agiye ahuye n'ubuhamya nayo mpamvu nshaka ko muri iki kiganiro kitari buze kuba kirekire cyane muri buze kutubuha ku buhamya bwanyu ho gatoya ariko cyane cyane tubuze kubihuza n'amazina y'abana wenda buri mwana mujye mutubwira ati byari bimeze gutya na gutya byari bimeze gutya na gutya ngira ngo biri buze koroha ariko mbere wenda yuko mutangira wenda mutubwira amazina y'abana kuko tuninjira mu buhamya uyu munsi ni umunsi w'abakundanye cyangwa w'abakundana cyane cyane ubwo nkambwe kubera ko turi kuganira nka couple mu nyemerere cyane cyane icicoro cy'abakundana twibandaho twebwe twibande ku cyiciro cy'abashakanye umugore n'umugabo bari mu rugo bari kureba kino kiganiro ubundi umunsi w'abakundana nk'uyu nguyu aho usanga isi yose uyu munsi yayagaye abantu hirya no hino bahana impano zitandukanye uyu munsi ubundi niki wagombye gusiga mu mitima cyane cyane abantu b'abakristo reka mbe mvuga umugore n'umugabo bari mu rugo bamaranye imyaka myinshi cyangwa mikeya hari ikintu umunsi nk'uyu nguyu wagombye kubibutsa ubwo abisi usanga bo rimwe na rimwe bari kwinezeza bakora ibyaha ubwo ndavuga wenda abatarashaka ariko noneho hari abantu bari mu ngo hari ubutumwa uyu munsi wagombye kubasigira kandi noneho muze kunyemerera mbaha amahirwe mukuru uyu munsi mugira imiryango mike muri myinshi muziranye ihagararira abandi muri mbwifurize uyu munsi mwiza w'abakundana murakoze cyane madame ari kugira icyo abivugaho ariko nanjye ndashaka kubivugaho muri make yego
mbanze mwire nyina batwumva batashoboye gukora ya mibare y'imyaka tumaranye ubwo ni imyaka 43 43 turenda kugira 50 tugakora yubire y'imyaka 50 yego kandi yubire yo tuyihoramo kuko buri gihe tubatuzirikana imibanire yacu itarigeze bamwe gatotse muri iyo myaka yose yego ngira ngo naho nahera kuri uyu munsi w'abakundanye hari urukundo bita urukundo rw'agahararo rukunda kuba mu ngo nyinshi zigitangira noneho ngo abantu bagahararana bakacya bakongera ngo bagahararukana noneho ugasanga nyine hajemwe ibintu by'imyotsi urukundo ntirwe rukiri urukundo ariko twe ubu dufite ubuhamya dufite ibihe byiza byo gukomeza abantu kwa abantu bashobora gukundana ari bato cyane bakazarinda basaza bagikundana ntabwo ari uko turi imbere ya kamera uyu munsi wa none ibyo nibanga tuziranyeho n'Imana natwe ubwacu yuko urukundo rwacu aho kugira ngo ruze mwagatotsi rugira agahararo no guhararukanwa uko twagendaga turushaho gutindana tugasangira bimwe bita kabisi nagahiye hari abantu buryo bavuga batazi byari byo ariko twe twarakabonye bukene inzara ibibazo tubazo ndetse n'imibereho myiza nayo tuyitambukanamo n'uyu munsi wa none tukaba tucyumva urukundo rw'Imana ariko rusabye imitima yacu ubwo rero nicyo cyatumye mwigeze mwumva nkoresha kare akajambo ngo sheri abakire bato hari igihe babati umva wa musaza umva wa mukecu ariko mu by'ukuri ni ijambo nyine twamwe turirimba mu mateka yacu kandi ntiricuya mu maso yacu kuko niwe sheri wanjye nanjye nkabuwe kugeza uyu munsi wa none rero turacyashima Imana ngira ngo ibyo byonyine ubwabyo ni kimwe mu byo kwabwira abashakanye n'abitegura ndetse gushakana ntibagahubuke bajye bajya ku karago basenga Imana kuko narwe niho twakuye amahirwe yo kugira urukundo rukomeye rutuma turamba kandi tugahura n'ibibazo tukihanganirana kugira ngo tuzashobore kuzabana no mu bwami bw'Imana kuko gushaka mu isi gusa tukabana ntituzabane mu ijuru cyaba ari igihombo muri make rero nibyo nashaka kuvugaho byo gukomeza abandi uyu munsi wirwa urukundo ntabwo dukwiye kurukoresha nabi dukwiye kuwubyaza umusaruro tukawukoresha neza kugira ngo ntirube urukundo kuko burya inkundo nenye niko abagira iki babivugamo bagira inkundo zigeze kurenye kwebwe byose bihurira mu kinyarwanda byose byiri ku rukundo ariko hari urukundo bita eros urwo rukundo rero ni urukundo rushingiye hagati y'umuntu udahuje n'undi gitsina umuhungu akunda umukobwa noneho urwo rukundo rimwe na rimwe ruba rwiza ariko iyo warukoresheje nabi rukaba rubi nirwo rutuma rero abantu bifuza kuzabana ngo bubakane urugo ariko ni narwo rushora abantu mu busambanyi iyo barukoresheje nabi ariko byose biza byiri ku rukundo numa yanjye kayongwe kwanjye fifi bintu nk'ibyo bikazashigura bibatuye mu rwobo ariko iyo rukoreshejwe neza rushingiye ku rwa Bibiliya usanga ari urukundo nyine rwiza hakaba urundi rukundo rero bita filia urwo rukundo rwa filia nirwo igitabo cy'ibyahishuwe gikuraho itorero rya Philadelphia urukundo rwa kivandimwe urukundo rwa kivandimwe abanyarwanda baravuze ngo abavandimwe babiri bishingwe kugira ngo atayiharira mugenzi we baronsi ibere rimwe ubwo nirwo rukundo Pawulo yashishikarizaga amatorero ngo mugire urukundo rwa Kirisitu ariko mugerekeho n'urwo rwa Filias urukundo rwa kivandimwe kugira ngo mujye mushobora gutabarana mu byago ubwo narwo ni urukundo ari abapagani bararugira abatizera bararugira bagakundana kivandimwe ukabona barafashanya nk'abavandimwe hakaba urundi rukundo rero rwitwa epitamia turi kuvuga mu nsobanuro y'urukundo muri cya Kigiriki urwo ni urukundo rero rw'ibintu no guhana impano umuntu agakunda undi ko yamuhaye inka ariko mu by'ukuri ya nka yazashira narwo rugashiriraho ngaho umuntu agakunda undi yuko yamuhaye ku mafaranga ati jyana ibihumbi 10 urebe ko hari icyo wabimaze akagenda akayarya yamara upfi narwo rukaba rugarukiyaho
nepitami ya nurukundo rw'ibintu kw'abantu bagabiranye urwo ni rwo rukundo abantu bajya babeshyana ngo nutambe impano ninzi wanyu mbunyakire neza ntungurira ibingibi ntukora ibi ntabwo tuzaba dukundanye hari n'abasore baruhesha bakobwa ariko ari ibintu babonye wabo w'umukobwa bishakira cyangwa ari ibintu babonye wabo w'umuhungu bishakira noneho byatangira kuyoyokana rwo rukayoyoka urwo ni urukundo narwo barita urukundo urukundo rwo rwarurangiza ni agape agape ni urukundo rw'Imana gukunda umuntu ntacu muciye kindi sira umufitiye nka bya bindi rwavuzeho kurerose ntabwo ari ibintu yakugabiye ngo bibe ibya epitamia nta nuko kandi muvindi mwe ngo munsi bere rimwe nuko gusa muhuriye mu z'Imana muzabana mu ijuru ayo namoko y'inkundo noneho rero iyo bavuga ngo umunsi mukuru w'abakundana ngo wa Saint-Valentin ngewe mpita ninjira se uru rukundo bari kuririmba bagenda bahaha utundu ngo ngwino impano ngo fisimbo numa yanjye ngo rwose ese ruri mu yahe moko y'uru rukundo namwe bari kunyumva mwibaza urwo mukundana n'impano muhana n'uburyo mubanye mu rukundo n'uburyo mutubanga kuzashinga urugo niba mutari guhubukira mu rukundo rumwe muri ziriya eshatu za mbere cyangwa niba mushaka guhuzwa n'urukundo rw'ijambo ry'Imana madahara kandi wakongera nanjye byongeraho ko nyine uru rukundo ari urukundo rukwiye gukomera mu bantu atari urukundo rumeze nk'ubuharana k'agaharana hari igihe abantu bahararana ugasanga nk'uko guharana kwabo igihe cyazagera ugasanga bari guhindukana ugasanga k'agaharano kararangiye ugasanga umudamu niba bari bashakanye akiri mutoya agifite amaraso y'ubutoya n'umusore ari mutoya ugasanga mu icyo gihe bari guhararana ariko igihe umwe ari kuba umukecuru undi aba umusaza ugasanga bari guhararukana cyangwa se umukecuru yaba ari gusaza mbere y'umutware we umutware we yamureba atari kuri nguyu ntabwo nkwiriye ukigeragezemo n'icyo ndimo ntabwo nkwiriye uyu nguyu ugasanga rwa rukundo rushiriye aho ngaho kandi urukundo rw'abana b'Imana rukwiye guhoranaho kugeza ubwo Yesu azabatandukanya urupfu rubayeho cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero burya rero haba harimo n'ubwenge buke umusaza se agira ngo umukecuru ashaje watasaza usibye nyine ko ari amaraso y'abagabo we akagira ngo we ngo ntiyakuze ariko mu by'ukuri bose baba bagiye ni ukubera nyine Satani woshya abantu cyangwa bakaba bari bakeneye kakumwe mbere kwa ari dukeneye si kwa ari inzara rigiye kukwicira mu kabyeyi kandi witwa ngo ufite umugabo burya rero uba warahise ubu guti ngewe nta mugabo nashatse ariko ngushimira ukuntu wabyitwayemo ukanyihanganira ukajya umbwira uti uko Imana ikivugana natwe ko tuzajya tugahaga none reba ahantu kwicaye reba intebe kwicayemo reba inzu kwicayemo reba ukuntu ibintu bimeze neza ukuntu natwe abanyamakuru baza bagera iwacu bagasanga hatamwaye ubwo se nyine iyo tutihanganirana ugira ngo ntitwari tugiye guhura n'ingorane hari abandi rero batajya bihanganirana umwe akagira ngo hari ubukene bahuye nabwo n'ibibazo ngo nundi wabiteye burya kubyara indahekana yonza kuba umugabo mubi wari nari gutanyana ariko uyu mugore ubyara gutya ukagira akagira hari ngo niwe wibyarira nawe ukavuga uti uyu mugabo umeze gutya ariko Imana yaratubwiye tuyitega amatwi turayumva bituma tugeza aho tugeze none ikiganza cya Yesu kikidukora mu ntoki ngo mukomere bana banjye ubwo mutangwagira isoni nanjye sinzanze bakoze reka ngo niwe nawe no kugushimira bawe ni surprise ya Saint-Valentin yes ni byiza cyane nari mbabwiye ngo reka mbahe amahirwe wenda yo kugira abagira ngo muri banda ku bantu wenda bakuru nambo bamaze wenda igihe kitari gito mu rushako cyangwa nitugira amahirwe n'abamaraso bashya murabibuka mwugire nk'imiryango nk'itanu wenda mubwira ati kuri uyu munsi wa Saint-Valentin turabasuhuje cyangwa tubifurije umunsi mwiza w'abakundana mukomere ku isezerano ye nibandi wumva wakwifuriza gukomera ku isezerano muri aka kanya iri jambo aya mahirwe tugize nka batatu bangahe yego ye bafuki nkuko nyine ibyo nabyo ari byiza kandi ari ngombwa kugira ngo bibeho nk'abantu nakwifuriza umunsi mwiza cyangwa se amahirwe nubwo muri bose ntabonaga kuko ntabwo dukwiriye kwangana turi abantu b'Imana
ariko abugiye kuvuga n'abahagarariye abandi benshi abahagarariye abandi yes nka papelize na mamelize yego papelize akaba ari imfura yanjye mu bakwa imana yampaye ubwa mbere hagakurikiraho papa Belize na mama Belize yego akaba ari imfura yanjye mu kironda ikironda mfura cyanjye n'umuko wanjye wa kabiri undi mwana nawe nakwifuriza amahirwe gukurikira abo ngabo bose akaba ari uwitwa Felice Harerimana n'umudamu we witwa Joana ubwo rero nkumva ko rwose uyu munsi nabifuriza umunsi mwiza wo kugirwa neza n'Imana kandi Imana ikarushaho gufasha n'abandi si uko abandi ntabavuze amazina ruko mbanga kuko ni ngombwa kuko ariko mu muryango bibaho hariho abana bakuru n'abatoya icyo gituma rero muri uwo munsi nabanza abo bakuru kugira ngo Imana ikomeze kubahira no kubafasha wenda abatoya basigaye arije papa wabo yabibuka ubu se nyine abikejeje habishaka ndamuzi yanze kunshura amagambo kugira ngo nanjye vuge sengurebe Yoweli ndetse na Deline Mahirwe nabo tubifurije umunsi mukuru w'aba bana yego yego nanjye ndabaha umugisha yego murakwifuriza nyiramugisha yego nawe dushyingiye mu minsi mike ishize ndetse na Jerome bari kumwe yego ahubwo akarusho uyu munsi wa none bibarutse umwana w'umukobwa haleluya ubwo rero bakagira rukundo ku munsi w'urukundo niko bimeze Imana rero ni nziza mu mukwa kwa nziza Jerome na Violette reka byumwe ariko tubifurize umunsi mwiza w'abakundana ariko kandi tunavuge ngo musubire yo ntama wa rwose tunashimira Imana kuba yabahaye kuruhuka neza umwana w'umukobwa Imana ibaho umugisha cyane ntiwumva rero uyu munsi ari hatari niko bimeze mu bintu by'inkuru nziza yego noneho rero ubwo turifuza ko nabikemu ari we bikora Imana Emmanuel nawe yazakundana neza nawe akatuzanira umukazana umeze nk'abandi bana bagiye batuzana ubwo noneho na Sifa nawe ejo bundi nawe akabaragiye yirikwa iyo yavuze mwavuze by'amazina y'abana mwumva ko yose ari amakirisitu kuko nta mwana tugira ufite izina ry'ipagani ari irya mbere ni irikirisitu n'irya kabiri ni irikirisitu kuko ntawavukiye munsi y'umuvure w'inzoka niko bimeze amen ubwo rero reka sinakubwira ba Mugisha Simeo bandinzwe n'Imana Izayi iyo yavuze Sifa Isiraheli inzu yavuze abo bose tubifurije kuzakundana urukundo rwa kivandimwe niho bazagira ingo ziri dire zikomeye kugira ngo nabazajye babiririmba bageze mu zabukuru bagira bati kubana n'Imana ntibigira uko bisa no kuvuka mu miryango yabo baha Imana icyo ni igika cya mbere mwavuze muti nk'abantu batanu n'ubundi mvuga abantu batanu abo ntibari abo n'abavuye mu rukiryi rwanyu abandi batanu yego nabiri kwa bakozi b'Imana yego abavuga butumwa b'abapasitori abantu bose bakora umurimo w'Imana abaririmbye abadiyakoni bo mu nzu y'Imana n'abakize mu gika kimwe kwita umuntu umwe niba umuntu avuga izina ry'Uwiteka akwiriye no kubyerekanira mu rugo rw'uko abanyamahoro n'umuntu bashakanye niko bimeze aba kabiri ni abantu bategeka abandi mu isi abaperezida bacu abaminisitiri abadepite gutanga urugero rwiza mu mibanire yabo n'abo bashakanye ba gitifu bameya n'abandi abasirikari abapolisi abo bantu nabo iyo babanye amahoro badahurira mu nkiko n'abaturage bayobora ngo bagiye gukora divorce aba ari ibintu byiza by'intangarugero nk'abandi Imana iba yarahaye kuyobora abandi igika cya gatatu ndifuriza abakristo b'amadini yose bavuga yuko bemera Kristo nk'umwami n'umukiza wabo gucunga urwo rukundo rwiza rwa gikirisitu akaba ari rwo tuma bubaka urugo rw'amahoro kugira ngo ruzabageze mu ijuru ry'Imana ejo batazasigara gusara ab'idini ari ab'umuhango mu kanya abacamanza bakajya bakira abaje gusaba divorce kandi basohotse mu rusengero abari agahomamunwa y'abantu barimo baririmba basenga mu kanya ugasanga bahuriye imbere y'umucamanza ngo ntandukanya n'iri shyano dore ko batagenda bakundanye bagenda umwe yisundi shyano n'undi ari kumwita ikindi kintu Imana ibibarinde rero nk'abantu bubaha Imana nkifuriza rero noneho n'abataba mu rusengero ariko bakaba babanye kuko basogokuruza bacu na ba data ntibizeraga Imana ntibabaga mu rusengero ariko babanye amahoro bakatubyara bakagira gute gusa bakundanye nyine urukundo rw'abashakanye ubwo rero n'abandi
batwigireho bigire kuri abo batubandirije babana amahoro n'abantu bose kandi cyane cyane babana amahoro n'abo bashakanye abagore babana amahoro n'abagabo babo abagabo babana amahoro n'abagore babo abana n'ababyeyi mbega uru rusaku izinduru zakabije kugenda ziri mu bantu rwose abantu b'Imana niba b'intangarugero kugira ngo nabo bapagani tuvuga nabo batizera Imana tuvuga nabo babigireho ngira ngo ntiriwe mvuga umuntu umwe ngo runaka ngo narunaka ubwo abana bacu kwa bavuze ariko dushyiramo noneho n'ibyo bikabindi by'abantu ibyo byose nibigenda neza ngira ngo n'igihugu kizihugutsa polisi zihugutsa n'abacamanza bazihugutsa guhora bibaza uko biri kugenda mu ngo ziri kugenda zitatana kandi zari zatangiye zimeze nk'izikunda ngira ngo ibyo birahagije Joel yego Yesu murakoze cyane ngira ngo birahagije kandi abantu bose babumbiye muri ibyo byiciro nyine reka natwe kuyoboka Mana TV twifuriza abantu bose hose badukurikira mu ntara y'Amajyepfo n'Amajyaruguru iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba mu mujyi wa Kigali ndetse no muri diaspora mu bihugu bitandukanye hose tujye tubafite amafamiliye imiryango idukurikira idukunda ahantu hagiye hatandukanye mwese mwumve ko tubifurije umunsi mwiza w'abakunda ndana kandi tukabifuriza no kuzagira iherezo ryiza turi kumwe rero n'igikuple nyine ya pastor navuze ngo ndashaka ko batubwira ku buhamya bwabo ho gatoya nubwo bari kugenda banagutangira no muri iki kigano n'ubundi turi kugenda tuganira ariko ndashaka nkuko nabivuze kuko abantu baba bagiye badukurikiye hari ubyo mukunda kuvuga amazina mwagiye mwita abana akagenda ahura n'ubuhamya bagiye mugiye mufite ndagira ngo muhereye ku mfura mukaza kugera ku buhererezi abari ubu ngubu mugende mutubwira ku mazina yabo munatubwira impamvu mwagiye mubita gutyo biri buze gutuma mura mudukoreye resume y'ubuhamya bwanyu uho kugira ngo ducunguze uburyo mwete murakoze cyane mu byo kuri byo nabinyuzemo gukomeza tubigarukaho ndumva atari ngombwa cyane abatwumva batubabarire batwihanganire twagiye tuvuga amazina y'abantu mugiye twabifuriza urukundo rwiza kandi twagiye tunabigarukaho kenshi ariko hari n'ibindi biganiro twabivuzemo ndabizi ndabizi birahari abantu nibajya ku mbuga nkoranyambaga bazasanga impamvu ya Nyirambonigaba ya Kimbaye ya Harerimana ya Niyo Buhungiro ya Sengurebe ya Nyiramugisha iyo yavuze ndinzwe n'Imana Mugisha nzi yavuze ayo ni amazina murumva nicyo cyatumye uvuga ngo murumva ko yose ari amakirisi aragenda arasa ku Mana bigahura n'irya papa wabo nzabo nimba ubwo rero murumva yuko Imana niyo kwashatse ko yitirirwa abana bacu tukayibaturaho bakiri impinja bakazayikurana bakayisazana bakayisigira ababo nk'uko Aburahamu Abisirayeli uyu munsi wa none bavuga bati Imana ya sogokuruza Aburahamu ntabwo rero muzagira iyo hose ahubwo ni Imana y'umuryango wacu ni Imana yacu nk'abanyarwanda n'abandi bantu bayikunda bataryarya okay byaba bihagije nta kibazo mu buhamya bwanyu mwigeze munabikomozaho gatoya muvuga muti ati hari nka cya gihe twari turi mu bukene bukabije ati ariko ndagushimira yuko wakomeje kunkunda wenda muri make mutunyuriyemo cyane cyane mukecuru we agira ubuhamya buzwi yigeze garwara byari byagenze gute wenda mutunyuriremo mu buhamya kugira ngo abakurikiye Iyobokamana TV babashe gukomeza gufashwa n'iki kiganiro ndabona abanyuriyemo muri make yego ubuhamya bwanjye ntabwo navuga bwose ariko cyane cyane ndavuga ukuntu muri uko kubyara abo bana nahuye n'ibibazo by'ubukene birandushya ariko mu kubera gusenga Imana no kuyizera Imana ikagenda ibwira ati nyamara nzabagirira neza abo bana nzabarera kuko ari igihe cyabagaho nkibaza ntese ikibazo cy'aba bana kuba mbyara indahekana kandi ndi umukene ntacyo mfite ntacyo nshoboye ariko Imana ikambwira ati nyamara abo bana nzabarera humura ujye umutekano muri uko kurerwa rero n'Imana kwabo bana Imana ibarera Satani we ntiyicaye kuko Satani araduhiga impande zose ariko kubera ko dufite Imana ishobora byose niyigenda idufasha ikatugirira neza igakoza Satani isoni n'abadayimoni ubwo muri ubu bubabare bwanjye bwo kubyara abo bana gutyo mu gihe cy'ubukene n'ubuzengere Satani nawe ntiyicaye yakoresheje abantu b'abakonikoni barandoga
bamaze kundoga rero ndwara indwara ikomeye cyane nabanjije kurwara indwara nkaje ngenda nkamba kambisha amaboko yanjye hasi ibyo nabimaranye amezi abiri igihe bigire rero ngo bikire fatwa n'ibindi burwayi noneho ndahinamirana ubwo amaboko n'amaguru amaboko sinyarambure amaguru sinyarambure ubwo ikintu cyatumaga babona uko bamfata cyangwa se banterura ubwo bari barabateguye akantu kagatebe bakanyicazamo noneho kagatebe nka akaba ariko baterura bajyana mu rugo kugira ngo ahari banyumvisha akazuba cyangwa se ubushyuhe ubwo bakongera bakagarura mu nzu ubwo sinamenyaga kwishima mu mutwe ubwo sinamenyaga kuryama kwiryamisha ubwo nibo baryamishaga ubwo nibo bamenyaga aho amaguru bayarambika nibo bamenyaga aho amaboko bagomba kuyashyira nari ndwajwe n'abantu batatu buri muntu wese muri abo batatu afite uwe irya joro ari burare kugira ngo abone uko arajya ahindura abone uko arajya nkikira abone uko arajya aryamisha ubwo umwana nari mfite we yari muto cyane witwa bikora imana ubwo hari umubyeyi witanze aramujyana mu marana amezi atatu nge ntazi ikibazo cy'umwana uko giteye cyangwa se ko ngira umwana ariko muri ibyo byose cyo nkundira imana yacu kuko atari rukoza soni muri ibyo byose imana igahishura ivuga ati uwo muntu uzamukiza uwo muntu azabaho uwo muntu azongera abyare uwo muntu azongera agende uwo muntu wazongere atunga abana k'umuryango ubwo rero nkabashimira imana cyane kuko ari inyembaraga nkababwira rero nk'abantu bacungiye ku isezerano ry'imana yego isezerano ry'imana ngo riratinda ariko ntabwo rihera imana yatugiriye neza muri ibyo byose ubwo gihe cyabayeho nza gukira ubwo burwayi maze kubukira yesu akajya atubwira ati nyamara nzabafasha nzabagirira neza ariko nkurikije rero iyo neza y'imana ineza y'imana yatugezeho kugeza na n'ubu ngubu ubwo kubera ko twari abantu nyine b'abakene cyane ntazo dufite zimaze gusaza ntacyo twambara twambaye ubusa ariko yesu akatwambika ikaba itugejeje ahangaha mureba tukaba twicaye mu nzu imeze itya tukaba turiho gutya abo bana imana yajyaga impa amasezerano yabo ati nyamara urabareba gutya ariko igihe kizagera uzabona ibiryo byo kubagaburira ndetse bazabirya babisigaze ibyo byose rero imana yagiye ibisohoza kandi yagiye ibikora kugeza na n'ubu ngubu imana ni inyembaraga ifite ububasha n'ubutware kubera yuko hari igihe kubwira ibintu kibaza aho bizaca cyangwa bizanyura ariko imana iyo icyo nyikundira igira inzira nyinshi cyane ibihumbi umwana w'umuntu atabasha gukeka cyangwa ngo atekereze ariko mu bumana bwayo ikugeza aho ishaka yagambiriye ko izakugeza cyangwa ibyo yagambiriye izagukorera ntibura kubigukorera kuko atari umuntu ngo iraguharara igihe kizagira iguhararuke ubwo rero nkabashima imana cyane ubwo burwayi mwabumaranye igihe kingana gute bwakize bigenze gute ni imana ubwayo yabakijije mwagiye kwa muganga byagenze gute wenda umuntu uri kureba iki kiganiro hari ibyo atabura kwibaza ubwo burwayi rero kugira ngo bukire ubwo habonetseho abantu b'abanyamasengesho cyane kuko kera ho hari ikintu cyitwa ububyutse cyane abanyamasengesho benshi cyane bakaza bagasenga imana ikohereza abantu ba kure n'aba hafi bakasengera imana ikagenda ibaha amasezerano ati uyu muntu nzamukiza ariko bamwe baza gucika intege ngo y'urugamba rukomere ruba bugiye kurangira igihe cyarageze ibintu birakomera cyane cyokora habonekamo abantu bitanga bajya ku mukecuru witwaga Mariamu tuzi watashye mu ijuru wapfuye wari nyirabitangaza muri Kongo yari ari muri Kongo ubwo rero baravuga ati twagenda tukajya kwa Mariamu kutubaza cyangwa se Mariamu akadusobanurira ikibazo cy'uyu mubyeyi ukuntu bimeze ubwo nari umuntu utabasha kwikora ku munwa nari umuntu utabasha kwihereza gufata nk'agakombe ngo yenda ashyire ku munwa kuko intoki ntizarambukaga nari umuntu utaricazwaga ngo bankikire cyangwa se nubwo bankikiraga nta minota icumi yashiraga kubera uburibwe nari mfite mu kuryamisha mbega umuntu wararaga mpindura yararaga iryo joro bukamukeraho ariko igihe kije kigeze rero maze amezi atandatu igice cy'umwaka kirangiye Mariamu ba bantu bagiye yarababwira ati ntabwo uriya muntu
ari uwo gutaha tahubwo ni ikigerageza no kugira ngo Imana yerekanire muri we nimugende mu musengera zakira amena ubwo abantu ro baraza barabitubwira tukomeza gusenga Imana harabo yaheaga n'amasezerano ngo tuzahurira mu isoko ahandi kabereka ati nyamara muzahurira ha ubu none igihe kikagerera cyari kigeze abantu barazaga buri wese akavuga ati Imana wakoze ibitangaza uyu muntu agataha kuko kuribwa n'umubiri cyane byari birengeje byagejeje mu kwezi kwa gatanu nanjye ntangira kwisabira urupfu nkumva yuko Imana iruhuye ikampa gutaha ari byo byambera byiza ariko Imana ikabyanga kuko yashakaga yuko n'iki kiganiro zakinyuza ku kinyamakuru nk'iki ngiki Imana ishimwe haleluya mu gukira kwanjye rero mu gukira kwanjye igihe cyabayeho kugira ngo Imana isohoze ya masezerano mu gihe cy'amezi atandatu kwa gatandatu kuri hafi yo gushira nagiye kubona mbona marayika araje cyo kurambona ikiganza hejuru yanjye ndyamye umuntu arambira ngo ni ntambuke ngo ni mbyuke ngo ngende ngere hariya aho yanyerekaga cyo kora ndahabona ariko we sinamubona ariko nkajya numva ikiganza n'ijwi noneho njyewe nkavuga nti nkurikije uko ndi nuko ndi kuribwa nuko meze nti buriya n'abadayimoni baje kunyishima hejuru bashunaguze ariko igihe kiragera iryo joro riratambuka hazirindi wa muntu arongera aragaruka aranyereka ati nyamara haguruka ugende ugere hariya ariko noneho mbona wa muntu araje mu kuza kumbwira iryo jwi yaje noneho aja aza ari umuganga mbona ari umuntu wambaye imyenda yera cyane ntarigera mbona uwo mwenda uko wera noneho mbona afite akantu k'agataburiye kamwe ka twa tumeza kwa muganga bagenda bashyiraho imiti akajya agenda ntambuka imbere noneho yagera imbere akabona akaramura ukuboko kwanjye akagufata akantera n'urushinge mu rutugu nkumva kwa kuboko gutangiye kurambuka birebeye noneho akawugera urushinge akarutera mu itako nkumva akaguru noneho ndi bakigahindura ahubwo ni jyewe wahawe ubushobozi bwo kukihindurira nkumva arahinduye ateye mu rubavu nkumva rwa rubavu yateye mu rushinge nkumva hashize iminota runaka noneho urwaje ntamubwira ngo nahindure noneho wa urwaje nawe agatangira mu gitondo atanga ubuhamya ati noneho Imana yadusuye kuko ntabwo naraye muhindagura mwicaza muryango ishukuntu ati Imana natwe yadusuye yadukoreye ibitangaza igihe rero kiragera muri icyo gitondo cyabo niho marayika yagarutse arambwira ati noneho haguru kugende ugere hariya noneho ndatekereza nti ariko ntabwo Satani yankorera ibingibi ahubwo ni Imana ariko nkaba nari narahize umuhigo mvuga ngo nimbona namenye guhagarara nubwo amasezerano Imana yari yatangaga ariko muri njyewe nkibaza ngavuga nti ubuse koko nubwo Imana itanga amasezerano igihe kizagera nongere mpagarare nongere se ngende nongere se mvuge kuko igihe narigezemo banzaniraga nk'utwana batwicaza nk'imbere yanjye nkabona ari nk'utuntu tw'udusimba ntakimenya ko ari abana nabyaye ariko igihe kikagera nkavuga nti nkibaza nti nimbona namenye guhagarika amaguru yanjye ku isi kabona nongeye guhagarara bigakunda nzamenya ko burya koko Imana ivuga kandi ko Imana ishobora byose nuko igihe rero kiragera muri icyo gihe muri icyo gitondo cy'uko nasuwe ubwo mbwira umuntu abantu bari barwaje bari basigaye mu rugo umutware hari ahantu yari aganye arababwira ati ngaka gatebe nashaka kujya mu rugo mu muterekemo muhamagare murumuna wanjye yari atuye ku irembo azabateruze mujyane mu rugo nanjye ndahitaza muri icyo gihe cyo gusurwa na marayika nibwo natekerezaga nti ariko uyu muntu uri gukomeza mbwira ngo nimpaguruke ngende ngere hariya kuko aho nabashaga kugera narindi kuhabona ndavuga nti reka ndebe koko ibi bintu ndebe ko iyi ni Imana noneho reka nanjye ndebe nimbona namenye guhagarara ndamenya ko ari Imana iri gukora ibitangaza yego mbwira rero mu bari barwaje bari basigaye mu rugo ari babiri kuko bari batatu bari wa gatatu ndababwira ngo nibashakira udukoni tubiri noneho udukoni baragenda baradushaka badushatse ndababwira ngo aho nibanyegure ntibase n'abampagarika bambe utwo dukoni dufate nibona namenye kudufata no kurambura intoke mfata n'utwo duti biraba bibereye igitangaza cyangwa se amaguru yanjye yamenye guhagarara ariko baratuzana ariko bo bakavuga ati buriya ni umuntu mukuru buriya ari gushaka gutaha ahubwo ari gushaka uburyo araga imisozi niko twumva kuko niko bambwiraga maze koroherwa
bambwiraga yuko nta kizere bari bafite ko ari gukira ngo bari bazi ko ndikuraga imisozi kugira ngo bone uko ntaha mu ijuru. Yesu we. Ubwo udukoniro baratuzana barampagurutsa koko biremera igihe impagaze kuri twa dukoni impagaze numva ibintu by'ibinyabinje mu maguru cyane ntibwo umushyitsi ndatitira noneho nditiye umwe aramfata mfata mu nda arankomeza arambwira ati reka nkwicaze nti hoya winyicaza nabo n'abadayimoni bari kugenda bari kuva mu maguru baba bari barambinamishije ntabasha kurambura amaguru cyangwa ngo nyapfunye ubwo nibo bari gusohoka kuko aho maze guhindira uwo mushyitsi n'ibinya bimaze gutambuka nibwo namenye numvishije mpawe ubushobozi noneho bwo kugenda ngo ngere haha andi marayika yanyeretse ubwo mpabwo ubushobozi rero twadukora mbona ndambuye akaboko akaguru biremeye mbona nteye akandi gatambwe biremeye icyo gihe utwana twari turi mu nzu turasohoka sinzi ukuntu abaturage babyumvishe ko nahagaze ariko nk'ubwo burembe bwanjye abaturage bakaba bari baravuze ati bariya bantu kuko twumva ko ari abanyamasengesho kizatubwira ko ari abanyamasengesho basenga nitubona uriya mugore yongeye guhagarara cyangwa se akagenda cyangwa akamenya umuntu winjiye tuzavuga kuko uko abapanikoti burya mu bapanikoti hari Imana. Yego. Ni ukuvuga rero ngo nari nturanye n'ishuri n'urusengero ikiriza yo kugaturika n'abametode bari hakurya yanjye ubwo icyumweru cyarageraga cyangwa se kuwa gatandatu abasohokaga bose bazaga kureba ibitangaza iwanjye baza kureba ati turebe ko wa muntu akiriho cyangwa se akirebeka kuko barazaga inzu ikuzura amarembo akuzura bari kurunguruka ubwo abasenga abarira bagira ute mbega byari ibintu ntamenye ukuntu nasobanura ariko icyo nababwira Yesu we ni muzima ntajya ahinduka kandi imvugo yayo rwose ni impame ntabwo ajya aharara ngo aharanuke igihe kizagera ngo aharanuke iyo yavuganye nawe ibyo yavuze aragira bisohoza Imana yacu ishimwe ihabwe icyubahiro ubwo rero nabonye ukuntu ntera intambwe ngera aho marayika yanyeretse mu kugaruka ndongera ndagaruka ngaruka mu nzu biremera noneho ubwo umurozi mukonikoni wabintumaga yabimenye ko nahagaze atuma ikindi kintu mu mugongo kikazamuka kigafata mu bikanu kigashaka guhinguka mu mutwe ngo gitubone ubwo umutwara karara afashe igikanu gifatiye ku ntebe kugira ngo ahari n'ikizamuka mu bikanu ntigitunguranye ubwo nawe akarirara gutyo bugacya ariko byambayeho iminsi ibiri gusa ku munsi wa gatatu nicaye ku gitanda nikubita hasi cya kintu kirambe nangura kisohoka kigenda ubwo ngira gutyo nongera kuba muzima nongera kuba nasubiye mu buzima busanzwe Imana ikorera ibitangaza gutyo babapagani bajyaga bapinga ngo ninkirabaza bazihana barashoreye bamwe bageza ku rusengero nagiye ku rusengero bwa mbere babona ari ibitangaza by'Imana aho nanyuraga banyirukagaho nk'uko abantu bakwiruka ku musazi bavuga ati dore wa mugore nguyo arahagaze n'amaguru ye mbega nageze mu rusengero narwo ruribaza ariko Imana ishimwe dufite Imana ishobora byose dufite Imana y'inyembaraga dufite Imana irera abana b'indahekana bagakura dufite Imana ikugaburira wari umushonji we ukabona ibyo kubaha bakarya Imana ikabarera yo yaguhaye isezerano ryabo ubu bamwe n'abagabo abandi n'ababyeyi abandi n'abasore n'abakobwa bakeneye gushaka Imana ishimwe kuko ari inyembaraga kandi akaba ari inyembabazi nanjye nicyo kiganiro nta bishatse gutambutsa kugira ngo Imana iduhere umugisha hamwe n'abacyumva kandi icyo nakwifuriza umuntu wese uri kunyumva cyangwa se uri kundeba nuko uko ariko kose yakwicara mu masezerano y'Imana neza agashika makihangana kuko uko bishinyitse ntabwo ariko bihekenya dufite Imana igitabara ku manywa n'ijoro izuba riva cyangwa se ari mu mvura tagira Imana yacu izadutererana Imana ishimwe kuko ari inyembaraga kandi akaba ari inyarukundo. Amen. Imana ihabwe icyubahiro cyane yarakoze. Mama Sifa nangiye kuvuga ngo mama Joweli birumvikana biragoye kubihisha cyane ariko nubundi nta kibazo twitwemererwa gukora inkuru tukigira nk'abantu bijijishije ako kaba kananiye ariko ngira ngo abantu barabizi ko nubundi banari ababyeyi banjye turi kuganira ariko wavuze ku burwayi utubwira nuko byagenze wigeze uvuga yuko mwabayeho mu buzima bw'ubukene cyane burya mu listi wasi y'umuntu yanyuzemo cyangwa mu bihe bikomeye umuntu yanyuzemo hari ibihe biba birya ibindi cyangwa biba bihagarara
hari ibindi umuntu yibuka akavuga ati hari igihe nibuka byagenze gutya na gutya hari igihe nibuka byagenze gutya na gutya ku mubukene ni ibiki wumva utakwibagirwa wenda wasangiza abadukurikiye nkunda kuvuga ngo Imana ishaka kuza gukoresha ibintu bikomeye irabanza ikagucisha mu bikomeye ikagukomeza kugira ngo uzabone ukukomeza abandi gutanga ubuhamya gutya no gukomeza nabandi bakenye bihebyo biganyiriye bahura n'uburwayi bahura mu bigeragezo by'abarozi bakamenya ko burya Imana izura bari bagiye gupfa kandi Imana ishobora gukura umuntu mu buzima bubi ikamushyira mu buzima bwiza nabyo mwagira icyo mu bitubwira aho tutarabarekura yego ye nabuze kubyerekeranye n'uburwayi ariko ndashaka kuvugaho no ku icyo kibazo cy'ubukene muri makeya yanaga ibintu bitatu kuko sinabivuga byose icya mbere nuko gihe cyabayeho nyine nuko kubyara abo bana b'indahekana ubwo inzu twari twashyingiriwemo yari inzu ikuze iri gusaza ariko igihe kiza kugera mu busaze bwayo iza kumera nko iguye cyangwa se iva ubwo nibuka ko najyaga njya ahantu nasanga nk'umuntu w'umubyeyi hari ishashi iri nko mu rugo cyangwa ahandi hantu hamwe nkayimusaba akambaza ati ese iyo shashi ni iyiki nkamubwira ko nzajya kuyicururiza nk'injanga kandi ari ukubeshya ari ukugira ngo nzajye nyorosa abana ku buriri ubwo rero igihe kiragera shashi umuntu akayimpa abana nkabegeranya yenda babiri abandi baryamye ahandi bamwe babiri dutoya cyane muri abo ngabo nkayiborosa kugira ngo bwo kunyagirwa ariko Imana ikajya iduha amasezerano cyane cyane ndacyakomera ku masezerano y'Imana Imana ikajya iduha amasezerano mu kukorosa abana amashashi Imana ikatubwira ati nyamara nzabubakira nzabaha inzu hari uwakwibaza ati ese umuntu w'umugabo kuki byageraga aho ngaho nibura ntashake n'ukuntu yaviringa akantu k'ibihuna ngo mubemo ariko ndababwira yuko ikigerageza cyaje cyangwa Satani hari Imana ishaka kugucisha mu ishuri byose irabihagarika icyo gihe abaturage bakoreraga amafaranga 40 yajya kureba hasaba akazi ngo bamuhe 40 tuyagure n'agasukari k'abana uwasabye ako kazi akamubwira ati nta kazi mfite ntabwo ngiye gukoresha pasiteri icyo gihe yari umuyobozi wa korali ari n'umuyobozi w'amasengesho ubwo umuntu akagaruka kandi wa muntu tugamenya ko ari gukoresha abandi bantu ariko Imana ikabihagarika ubwo rero urumva kugira ngo abone yagura ibiti abone se uko yagura ibihunda cyangwa se ibati ubwo urumva nyine byari ibintu Imana yaborotse ariko ari ukugira ngo iducishe mu ishuri ariko tuzasohokamo tukaba ariyo amashuri ayo mashuri akaba ariyo yayamureba ubwo Imana ishimwe kuko yadukuye mu icyo gika Imana iza kutwubakira aho hantu twabaga rero ariko igihe kiza kugereza kuhatwimura Imana ikaba itwicajije hano ikamembe turi aha ngaha mureba kuko ntitwagiraga intebe ntitwagiraga inzu nyine yari ishaje gutyo tukagira inzara tukagira ubwo bukene bw'inzu ahugera ubwo kurosa abana amashashi ibyo ngibyo byose ariko kubw'imvugo y'Imana Imana ikabizirikana kugeza ahitugejeje ahitugejeje yajyaga itubwira icyo gihe n'icyo ngicyo ikindi gihe rero kiza kubaho nza kubyara umwana mubyarira mu kintu kitwa inzara najyaga mpinga ngahinga nk'ibijumba hari uwakwibaza tese icyo gihe ntibahingaga kugira ngo inzara ibice gutyo narahingaga ngahinga nka kilometero ebyiri ye ntumpera mpaye nk'umurima cyangwa se natwe tuwufite ariko mu kuwukura nk'ibijumba nkawukura gatatu cyangwa kane akarima kagahita umurima ugahita urangira kubera ishuri twari duhagazemo tukagumana ibibazo byacu igihe rero kiza kugera rimwe nza kubyara umwana ndi mu kabyeyi ibyeyi nzara mu kabyeyi ibyeyi iza kunyica nza kuryama hanze mu gasusuruko k'akazuba nzariranye iki cyo yakirandutumuka ariko marayika Imana yacu yohereza umuntu w'umubyeyi burya ababyeyi bagira impano cyane yo batari kwijijisha hari igihe Imana y'umubyeyi mutwinira urutoki akamenya ikibazo ahantu kiri cyane kurusha abandi umubyeyi aza kuza ntambukaho icyo gihe akana kari kari kurira nyina ko kagahinja aravuga ati ese ko umwana yagagaye mu nzu utundi twana twari dutangiye kujya tujya kwiga ndamubwira nti ndarwaye rwaye malaria ndi kumva ntabasha kubyuka kandi ari inzara nari naburaye nanabwiriwe ntunzwe n'amazi y'umugezi muri iyo minsi kandi uri kukikabyeyi kandi ndi kukirira ndi kukabyeyi ibyeyi ubwo karaka nibwo byibuka umuntu karaka wuhe mwana mu bana banyu
kara yitwaga niyo buhungiro niyo buhoke nuko rero wa mubyeyi reraza kugenda umwana aramuntera uracyokora ajya nimuhira ajye muhira afata ibiryo ashyira ku isahani arangiye buraranzanira ndarya nongera guhembuka nongera kubona Imana kuko nabonaga gutari kwira cyangwa ngo buze gucya ngiri muzima kuko nari ndi guhinda umushyitsi ibintu byahomeranye ariko Imana aho bantu nahira hahura sinabura gushimira Imana kubwiyo nzara yavuyemo muri icyo gihe ikindi cya kabiri ikibazo cy'iyo ikindi cya gatatu muri iyo nzara nafashe umubyeyi yaje mu rugo icyo gihe muri iyo minsi asigira amafaranga 40 arambwira ati amafaranga 40 yagura isukari kuko icyo gihe ikiro cy'isukari nusu yari 40 yari 80 kiro nzamuka njya mu isoko ariko umutware nawe akabara ni mu masengesho y'iminsi 3 yo kutarya nibaza ukuntu azataha nta kandi afashe karanyobera nukuvuga ngo ibintu byose twahingaga byararumbaga kugira ngo Imana iducishe mu ishuri yashakaga ko turinyuramo yadusize muri university kidushyira muri kaminuza hose turahatambuka neza Imana iratwiyereka kuko yabivugaga Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro amen amen ubwo rero 40 narayafashe njyana mu isoko ariko nibutse ko umutware ari gusenga amasengesho y'iminsi 3 nta kandi ari busange ubwo narizi yuko ngiye kuyagura isukari nkayagura iyo nusu ariko nkibaza se azamu cyayi gusa utwana tubiri nari nsize mu rugo twindahekana nkibaza ikintu ndi buduhe numva nabyo biranyobeye ariko mbwira Imana mpagarara mu isoko nibutse imvugo y'Imana kuri twebwe n'amasezerano yajyaga iduha ndavuga ariko Imana ubu ngubu ngiye kuyisaba amafaranga kugira ngo umunage mbashe guhaha nukuvuga ko muri icyo gihe nahagararaga mu isoko kabona ukuntu abandi babyeyi bari kuzana amanido y'amavuta bari gupakiza ibikombe njyewe najya kugura amavuta ngagura ya 20 kayagura nihishe boshye ndi nk'agasambo ariko nkabyibaza ariko Imana ikambwira ikampumuriza ati humura nzakugirira neza muri icyo gihe rero nari mfite 40 nari nzi yuko nzamutse ngiye gusaba umuntu idene ko yenda nampa 40 yandi cyangwa se 100 ndi gurutuntu two kurya 40 nkayagura isukari ariko uwo muntu nari niringiye arambwira ati nta mafaranga afite none sinacuruje ubwo ngumana 40 yanjye ndogera ndamanuka ageze mu isoko kuko aho hantu hari ku magazini ngeze mu isoko nibuka ko tujya tuvugana n'Imana bantu muvugana n'Imana ni mukomere haleluya ni mukomere Imana yacu irahari ni inyimbaraga kandi ifite ububasha ndagenda rero ngeze mu isoko ndahagarara ndibaza ariko Imana ijye impa amasezerano Imana ijye ivuga ko izatugirira neza ubu ngubu ngiye kwisaba amafaranga hano kirabaga ikimenyetso Imana inyeretse cy'uko amasezerano ijye iduha izayasohoza ubwo rero nitwikiriye akenda mu mutwe ndira amarira menshi cyane muri uko kurira kwanjye mbwira Imana nti Imana mbabarira umpa amafaranga 100 nibura ngira 140 ndebe ukuntu nahaha ibyo kurya cyangwa se kugaburira abana cyangwa umutware yaba mu masengesho akagira icyo afata ndindamenya yuko aya masezerano ujye uvuga uzayasohoza ndi mpa amafaranga 100 niyo ndi kugusaba muri icyo gihe ndi kurira mu isoko ndi gusaba Imana ivumanura imvura nyinshi cyane iragwa iguye nzamuka njya kugama nk'abandi njye haguru ku magazini mbona akantu rero kari kwihuta cyane mu mazi kagenda kibirangura mu mufo ngira gutya ndagatora nsanga ni note y'100 ndagenda nyuma ya magazini ndabyina ngira Imana ngo Mana ushimwe kuko nayo amasezerano uzayasohoza kuko ikimenyetso nagusabagura kimpaye Imana ishimwe ubwo rero ndagenda ndahaha nuhaha nyiribyo nagombaga guhaha mbona manukanya amavuta mbona mbanuka manukanya agafu manukana utujanga nanjye ndagenda ndateka nk'umugore mu rugo rwe wahahiye abana agahahira umuryango n'umutware numva ndanezerewe cyane icyo gihe hari abantu nyine bari gusenga barimo uwo mutware wanjye babona ukuntu ndi kubyina inyuma y'amangazini ndi kwishima ndi kubyinira Imana nyivugiriza impundu
barambona mu buryo bw'umwuka babwira umutware ati mama w'abana tumubonye ahantu ari kwishima ari guseka ari kubyina ariko ageze mu rugo nyina za kubimbwira nza gusanga imana yacu igitureba igitureba mu bubabare igitureba mu byishimo kandi byose ikorera kugira ngo yiheshe icyubahiro yiyubahishe suko yikora gutyo ibikorera umuntu gutya nuko ibuze ibindi rabifite kubera yuko rero ibifite namwe andi kutangira ubuhamya hangaha ubwo murareba inzu nicayemo murareba ukuntu nyine tumeze intebe twicayemo imana byose yabihinduye zeru isohoza umugambi wawe nkuko yabutubwiraga isohoza amasezerano yayo dukomere ku masezerano y'Imana dukomere ku mvugo y'Imana ariko cyane cyane cyo twakwibandaho ni ugukiranuka kandi tugakundana nabo twashakanye mu rugo rwacu biduterane ngo hari uyu nguyu ntacyo ashoboye niko Imana iba yabishatse ariko muri guherwa amasezerano hamwe Imana ibagirira neza Imana ishimwe ndakomeza rera abantu babashonje ndakomeza abantu badafite inzu zo kubamo ndakomeza abantu babiri kubyara ndahekana ni mukomere Yesu azabarera n'abatari kubyara ibyo byose Imana irabizi mukomere ku isezerano ry'Imana Imana icyo nzi cyo nuko ivuga kandi gasoza Imana ihabwa icyubahiro kuko ari nyimbaraga amen Imana ishimwe cyane adukoreye umwanzuro mwiza cyane uretse kumva umushumba icyo yarenzaho wenda kuri ubu buhamya bwe ubundi akaza gusoza dusengera tukaza tugana ku musozo w'iki kiganiro icyatumye dutangiza iki kiganiro iriya ndirimbo twabaririmbiye ngo warondora ubushake bw'Imana ntiyabushobora nari Imana ifite inzira nyinshi zo kugusubiza muzi ko ariyo ndirimbo twatangije kandi tuyiririmbana nyine na madamu kubera yuko twanashakanye twese twari abaririmbyi muri korali nayoboraga ahitwa mu Bushenge icyo gihe rero twakomeje n'ubundi gukunda Imana tujya tuyiririmbira gacuranga akaririmba muri za bukuru yacu kandi Imana irabidukundira ntabwo igira abantu ku butoni cyangwa ngo ishyire abantu mu za bukuru n'ubu Imana iracyadukeneye mu murimo wayo yari indirimbo rero yibutsa abantu ko iby'Imana ivuga ijya ibisohoza Imana si umuntu ngo ibeshye si n'umwana w'umuntu ngo yicuze ngo nabivugiraga iki ibivuga izuba riva ikabisohoza riva cyangwa imvura igwa ibivuga mu gihugu hari amahoro ikanabisohoza hari n'imivurungano hari imvuru ibintu byose Imana ijya ibisohoresha kuko yabivuze ako karirimbo turagakunda katwibutsa byinshi mu by'Imana yavugaga noneho rero hari aho yagiye avuga kandi nanjye numva birongeye biramfasha biranyubaka mu by'ukuri kugira ngo ave ahantu nka hariya ngo ninjye wabaga mu rwaju ubukene ninjye wabaga nkennye kuko ubundi icyo gihe twari dufite inshingano si kimwe n'ubu bavuga ngo umugabo ahaguruke n'umugore ahaguruke bose bahahira urugo icyo gihe rero abagabo twabaga dufite inshingano yo gutunga neza imiryango yacu ariko ntibyashobotse byarananiye kandi si uko nari mbuze imbaraga ariko byaranze nk'uko yabivuze ngo Imana ikwanitse ntawe ukwanitse nyamara aho Imana ihinduriye amateka wa mugabo wari utumye inzara imwicira mu kabyeyi ibyeyi wa mugabo imvura yamunyagiriraga kuburira abandi bagabo bari kubakira abagore babo niburiho bagacagagura ibyatsi mu ishyamba cyangwa ibirere mu ntoke bagasakara ariko mu by'ukuri byananiye mbireba icyo ngerageje cyose kikanga naho Imana yagiraga ngo umunsi tuzicara mu nzu nk'iyo ngiyi irimo amakaro ifite amazi n'umuriro mu nzu ifite purafo nziza ngiyi ihewe ducuranga televiziyo nk'iyi kwamplifiye imiziki tukumva indirimbo ziryoshye twicaye mu ntebe nk'izi mu by'ukuri ibyo rero ntabwo twabibyagiramo ngo twiyibagize aho Imana yadukuye buri gihe bitubyarira amashimwe twabona abana bacu ukuntu bameze neza ukuntu bubatse ingo zabo bari kumwe amahoro n'abasheri babo
mu byukuri nabyo bikatunezeza naba bakiri ingaragu kandi kuba barageze ikirenge mu cyacu nk'uko twakigeze mu cya Kristo nabyo biratunezeza. Ngunda kubwira abana banye ngo nimutansuzugurira Imana muzarya ibyiza byo mu gihugu kuko sinshaka ko Imana yanjye ngo bigarukire kuri njye ahubwo ni muyigira Imana yanyu. Imana ibampere umugisha rero abana banjye aho bari hose kubera yuko bakunda Imana kandi bakayubaha. Ibyo ngibyo bizabafasha kuko nicyo gishoro cy'uyu muryango wa Kanezi yo gishoro cy'ubuzima bwacu no kubaha Imana ariko akaba atari nange gusa cyangwa twebwe ahubwo abubaha Imana bose nk'uko ijambo ry'Imana rivuga babigize igishoro. Na nicyo ndangirijeho mvuga ngo mukomeze mubaha Imana abatwumva mwese ari n'ijambo ry'Imana tuvuga dutanga muri iki kinyamakuru kiyobokamana uru rusengero rutagatifu mpuzamahanga Imana yadukinguriye n'izindi zinyuraho ijambo ry'Imana hirya no hino mujye mubiha agaciro. Imana yari nzi hari kugenda iki kizagira insengero zigafungwa zisanzwe ariko nta warufunga rugusanga iwawe uryamye ugakirika muri fone muri mashine ugakurikira ijambo ry'Imana. Ubuhamya bumwe twari kumvira mu biterane twateranye nkabiriya byajyaga biba byo kwigaragaza kw'Imana zaburakeye n'ibindi bitakiriho ariko Imana yakinguye irirembera ariteganya kubera urukundo ikunda umugeni wayo ari ryo torero kugira ngo ritagwa umwuma kireka abadafite ubushobozi nyine bwo kujya ku mbuga nkoranyambaga ariko abona bo turi kubasengera ngo Imana yongere ikingure irembo irangize iki kibazo cy'ibyorezo abantu bongera basubire mu nsengero zabaruhije bakoresheje amaboko yabo bazubakira rurema ngo bajye bamuhimbaza. Amahoro n'imigisha y'Imana rero bibane namwe mwese abakunda na bataryarya Imana nayo irabakunda. Ndifuza ko narangiza dusenga Imana dusengera imiryango dusengera ingo dusengera abakene dusengera abafite ibigeragezo by'uburwayi bwabo bwo batezwa n'abakonikoni cyangwa n'ibyorezo bya coronavirus n'ibindi byorezo bitandukanye biri gutwara abantu. Muhumure musubiza agatima munda Imana yakoze ibitangaza kwa Kaneziyo iracyari ya mana namwe yabazura kuko nge uyu mudamu namubonye nk'uzutse kandi nyuma yaho yuko kubazutse gutyo Imana yamugiriye neza imusubiza umubiri muzima irongere itwongera abandi bana batanu nyuma y'ubwo burwayi ariko kwaje nyine kugira abana barenga iduzeni. Imana rero ni nziza niyo kwizerwa kandi ihabwa icyubahiro. Haleluya. Yishima nyihimbariza yuko ari Imana y'ibitangaza. Duce bugufi aho waba uri hose nawe ucomeke mu icyifuzo cyavuga uti Mana yiri ya famiye natwe kwiyereke tuzagira igihe natwe dutanga ubuhamya bw'umutse nk'uko nawe wari gushima Imana mu izina rya Yesu. Urakoze Mana yacu mu izina rya Yesu Kristo kubwo urukundo rwawe n'imbabazi zawe wakunze ikiremwa muntu natwe turimo nk'abanyarwanda waratubonekeye wemera ko tuvukira mu gihugu kirimo ubutumwa bwiza dusanga mu Rwanda bavuga Imana umuremyi wa twese. Data wera ushimwe kuko iyo utahaba natwe tubona ko kubaho kwacu kubari ntako turiho kuko wabyemeye naho ubundi amoko y'imfu zaduhushije zagombaga kutwica tukiri batoya ni nyinshi none ubutumaranye imyaka irenga 40 tugenda tubona ibitangaza by'Imana. Turagushimira urukundo wadukunze natwe kandi waduhaye gukundana kugeza uyu munsi wa none tukaba intangarugero mu bana bacu mu bakwe n'abakazana mu buzukuru n'abuzukuruza tuzabona n'ubuvivi. Turagusaba kugira ngo uzakomeze wiyubahisha. Dusabiye rero bene data abatwumva bose bakiri mu bibazo bitandukanye wenda bo si ubukene nk'ubwo bwacu ariko bafite ibindi bakennye wenda bo si uburwayi nk'ubwo bafite ibindi barwaye bamwe barwaye mwami ubugumba abandi barwaye ibibazo by'amakanseri abandi barwaye ibibazo bya sida abandi barwaye coronavirus abandi barwaye indwara zitandukanye imivuduko n'ibindi byose ariko iyakoze biriya tukabyirebera n'amaso ubu buhamya
buhamya reka bukore ku bantu mwami ababwumva ari nimugoroba buke byahindutse mu magara yabo ababwumva ari mu gitondo bwire byahindutse bamenye yuko Imana itagarukiye kwa kanezi yo gusa ko ari Imana igikeneye guhura n'abantu bayo bose haleluya ndagushimye ko witeguye kutugirira neza no kurengera ubugingo bwacu kugeza ubwo tuzahanwa n'abera bose bagutegereje ibyasezeranirwe njyambaje nicyo niringira yuko ibiruti byose abye ubitanga ku buntu ku miryango ikwifuza kandi twamaganya amadivorce ari gukorerwa mu isi abantu bakarambagizanya basa n'abakundanye nyuma y'amezi bati turatandukanye nyuma y'imyaka ibiri nyuma y'imyaka ingahe hari n'abari gutandukana bari basazanye ibyo byose ni imikorere ya Lusofero kugira ngo agushanye abantu n'igihugu cy'ijuru ariko nyamuneka uyu munsi wa none hindura amateka y'ingo z'abantu kugira ngo zibingo ziyubashye zubahe Imana ibyo Satani yaragiye gukoramo zo kubatanya tubiteshije agaciro kubw'amaraso ya Yesu haleluya kandi dusabiye n'abasore n'inkumi bizera Imana bo mu nzu y'Imana ubarinde guhubuka mwami abasore bacu ubarinde guhubukira mwami ku bakobwa b'abapagani batubaha Imana ngo nuko babarebye uburanga n'ibindi abakobwa bacu byo mu itorero ubarinde guhubukira mwami ku basore batagira umutima ngo nuko bababonanye amafaranga cyangwa n'ibindi ahubwo bahe kureba neza mu buzima bw'umwuka niho honyine wubaka urugo rugakomera ngushimiye kubyumvise kandi kugiye gukora ibirenze cyane ibyo dusabye kubw'izina ryiza ry'umwana wawe Yesu Kristo waducunguje umusaraba amen amen, amen.